Ntubimenye. Kubana na Yesu n'ubumenye n'akaga. Na Yohana mu nzu y'imbohe yatumye abantu ngo bamubaze, ese ni wowe Mesiya cyangwa dutegereze undi? Kandi ari we wamubatije, ese ibyawe birakomeye. Na Yohana mu nzu y'imbohe yatumye abantu ngo bamubaze, ese ni wowe Mesiya cyangwa dutegereze undi? Kandi ari we wamubatije, ese ibyawe birakomeye. Yesu nawe arababwira ati nimugende, nimugende muvuge ibyo mubonye, nimugende muvuge ibyo mwumvise, nimugende muvuge ibyo mubonye, nimugende muvuge ibyo mwumvise. Ibirema biragenda, abatumva nabo bakumva, impumyi zirahumuka, nimugende mubibwire Yohana. Ibirema biragenda, abatumva nabo bakumva, impumyi zirahumuka, nimugende mubibwire Yohana. Nimugende, nimugende, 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 nimugende mubibwire Yohana. Ihembe bose bumve yuko Yesu ari umukiza kandi umwami umutwara abantu bose ntibabyumve. Nimugende mubibwire Yohana. Ihembe bose bumve yuko Yesu ari umukiza kandi umwami umutwara abantu bose ntibabyumve. Nimugende mubibwire Yohana. Abo hirya n'abo hino bakiboshwe na Satani bamenye ko ari umwami ubasha kubohora. Nimugende mubibwire Yohana. Mesiya nacyo tugende tubibwira amoko yose bamenye ko ari umwami ubasha kubohora. Nimugende mubibwire Yohana. Mwese w'imfubyi zose umutware w'abapfakazi imbushi zose nimuze Yesu abaruhure. Nimugende mubibwire Yohana. Mwese w'imfubyi zose umutware w'abapfakazi imfubyi zose nimuze Yesu abaruhure. Nimugende mubibwire Yohana. Nimugende, nimugende, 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 Nimugende mubibwire Yohana. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Ndashaka kubasobanurira gato kuri ibi bintu byatubayeho. Haleluya. Amen. Tumaze kuririmba ngo Yohana mu nzu y'imbohe yibajije ikimubayeho, arabaza ngo ariko Yesu ni gute byagenze? Uwo naje guhamya yarangiza akareka nkaja mu nzu y'imbohe, aravuga ngo nimugende mumumbarize, ese niwe twari dukwiye gutegereza? Yesu aravuga ngo mugende mumubwire ngo izo mubonye. Haleluya. Mujye kumubwira izo mwabonye, impumyi zirahumuka, ibipfamatwi birumva, abamugaye baragenda. Haleluya, haleluya. Yesu hari ubwo azabanza agaceceka. Yesu nashimwe. Ibi nabyo biri mu rukundo rw'Imana. Mwa babyeyi mwe muhumure, birimo akabanga sinzi ababiteye. Haleluya. Yohana amaze gupfa, Yesu aravuga ngo mu babyawe n'umugore ngo ntawigeze umera nkawe, amutangira ubuhamya. Hoziyana, mwibuke igihe twari kumuhima. Haleluya. Imvura kandi iradutera bingana gutya, turavuga ngo turayikoramo. Uwo munsi habonetse umusaruro tutazibagirwa. Haleluya! Muhumure, ntacyo muba. Abamisiyoneri baje muri za Afurika, imva zabo ziri ino ahangaha, bagiye bicwa n'inyamaswa, ariko mureke tuvuge Umwami Yesu, tumuramburire ibiganza twese. Haleluya, haleluya! Imvura ntakidutwara, muhumure. Wasanga ari urukingo Imana irimo kuzana mu mibiri yanyu. Hari urukingo, hari imbaraga. Haleluya! Ntabwo tuzapfa, tuzarama, tubwire abandi ibyo Imana yadukoreye. Tuzayivuga mu mvura, biba mu gitondo imbuto z'ineza, jo biba ku manywa n'ikigoroba. Rindira ko zera baze basarure, tuzatunda imiba tunezerewe. Haleluya, haleluya! Imana yacu ni nziza, tuzayivuga, tuzayivuga imvura yagwa, izuba ryava, haba mu nzara, haba mu bukene. Yesu nashimwe, tumushyire hejuru. Haleluya! Turanezerewe nubwo twataha. Haleluya! Twaba dukoze umurimo w'Imana, twaba dukoreye Yesu. Imana ishimwe, Imana ibahe umugisha. Amen, amen. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya! Uwacu avuze ikintu kimwe, ndagira ngo twongere twibukiranye. Tugiye i Bugande, imvura yatunyagiye kuva saa 3 za mu gitondo bigera saa 2 z'ijoro tukinyagirwa, kandi Imana yironkeye iminyago. Haleluya! Imvura ntakidutwaye, muhumurike. Haleluya!